nyina gatatu ishaka kwivugana ndetse ikanabasha kuba yaca agasuzuguro yivuye inyuma mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Yego, emu makumyabiri na gatatu iri kwerekana imbaraga zidasanzwe, ndetse benshi bakavuga bati ese bizagenda bite niba emu makumyabiri na gatatu ubwayo nta kintu na kimwe iri gufasha bamwe mu bayikunda. Ni gute wabwira abantu bavuga ngo emu vento ntabwo iri gufasha abayikunda? Emu makumyabiri na gatatu nta muntu uri kuyifasha iri kwifasha, ahubwo bitewe n'uko uriya mutwe ukomeje kugenda ukoronizwa kuva kera, kandi bakaba banga kuba bakaba bavuga ko batushije gato bafite gusubira mu gice cy'ingunguru, baravuze ati murabona ibibazo dukomeje kugenda duhura nabyo kandi nta kivugirwa dufite. Reka twubake igisirikare cyacu, tucyubake neza kandi tuzi ko bizabyara umusaruro. Naho ngaho byatangiye rero bakagenda bubaka igisirikare cyabo, nibwo bukungu bwa buriya bakoze amateka akomeye cyane, ubwo bagiye barwana n'abandi basirikare ba FRDC bakagenda batsindwa, ibikoresho babashije kuba babasiga emu makumyabiri na gatatu igahita ibifata rwose, ikagenda yigwizaho intwaro. Muzi yuko n'ibikoresho by'ubwirinzi byinshi emu nabyo yari ifite, ariko ikomeje kugenda ibigira mu gace ka Minova ndetse na za Minembwe ndetse na za Kirorirwa. Ibyo byaranagaragaye mu bice bitandukanye by'igihugu cya Congo, ku ntambara zagiye zihuza imitwe itwaje intwaro, bamwe mu baturage bati perezida Tshisekedi niwe ubiri inyuma, ariko ubu ngubu perezida Tshisekedi ntawe ukivuga, kuko ubu ngubu ari kugenda asaba abantu ngo bamusabire, kuko ubuzima bwe bwatangiye kujya mu kaga gakomeye. None ubwo twavuga ko Evariste Ndayishimiye we agiye gusigahe nk'umuntu ushyigikiye perezida Tshisekedi? Perezida Tshisekedi abayeho nk'uzapfa ejo, yuko n'amahanga yose amaze kugenda mwinuba, nta n'icyiza yigeze anakora. Mbese tunagenekereje yuko bamwe muri bo yagiye ashaka kugaragaza imbaraga zitari nziza, rero ndizera ko byanze bikunze baramutse perezida Tshisekedi aramutse adatujije cyangwa se abashe guha umutekano abasirikare ba emu makumyabiri na gatatu, ndizera ko byamukomerana. Kandi ibya kera ntabwo ari iby'ubu, nyakugira Imana, sinzi nimba ariko nawe ubibona, emu ntabwo igisuzuguritse, ibona abaterankunga, ibona ibikorwa si kuko mana yanjye. Icya mbere cyo perezida Tshisekedi nta mbaraga afite zo kurwana na emu rwose, njye nicyo nabikubwira. Ibyo byo biranagaragara ko perezida Tshisekedi ntazo, kuko nawe ubwe n'umuperezida, ariko nawe ibyo urabibona ahantu bigenda bigana ko atari heza, harimo ko abaturage bakomeje kwangirika bapfa umunsi ku munsi, nta kintu na kimwe ari kubikoraho. Mu by'ukuri wadusomera nk'iryo tangazo risohotse kano kanya, itangazo rirabashaka kuba bakwifatanya FRDC kugira babashe kuba barindimura uwitwa yuko uwo ari we wese ko avugana na emu makumyabiri na gatatu akaba yakubitirwa mu cyico. Usibye n'ibyo ngibyo, bakaba bashyizeho igihano cy'urupfu umuntu wese bazabona ari kuganira na emu makumyabiri. Ibi bintu urabona bishoboka? Ibi bintu urabona bizabahira? Ibyo bintu ntabwo bishobora guhira guverinoma ya Congo, ntabwo bizabahira. Bizabahira buri mu minsi anabigaruka inshuro nyinshi, bakavuga bati perezida Tshisekedi nashakira ahandi mpamvu. Iyo kuza avuga ngo we yiteguye gufata umwanzuro, yiteguye guhungabanya umutekano uko abishatse, ntabwo bizajya bimukundira, kuko urabona ko u Rwanda rwatangaje ko perezida Tshisekedi yabaye umwe mu bantu baburanye ndetse banagaragaza urwango bafitiye abanyarwanda. Icyo cyo turacyemeranya bwana umunyamakuru? Yego, perezida Tshisekedi yagaragaje ko rwose urwango afite abanyarwanda atari urwahafi, ari urwango amaranye igihe. Kandi koko wanareba neza ugasanga nibyo, perezida Tshisekedi ubwo yafashe imyanzuro benshi batigeze bumvikana, aho yavuze ko yitegura kwataka u Rwanda, ndetse abifashijwemo n'aba baperezida batandukanye barimo na Uyura Mufoza Afurika y'Epfo n'abandi bakomeje kugenda bamufasha muri ibi bitero yifuza kugaba ku Rwanda,
ariko ibi ngibi perezida w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame niwe wabigarutse aravuga ati aba bantu babifuza kuza mu gihe u Rwanda rumeze neza bashaka kuza kuruneka ngo ngiye ngo amafuza agafata icyemezo ati rega ngiye nifuza kujya mu Rwanda wese araza mu Rwanda kugira atira mu by'ukuri icyo kintu wakinsobanura bwana munyamakuru cyangwa se mbone yacere kuta baraza gukora iki mu Rwanda ko n'ubundi nta kintu kizima yigeze atangaza cyangwa se kigaragaza ko yifuza byibura n'ayo mahoro kuko Ramaphosa baramushinja gufatanya ariko kubera nawe ari mu muryango wa SADC birumvikana ashobora kuza kandi akagira icyo wenda yahindura izi mpamvu Yego impamvu ya mbere uyu mugabo u Rwanda rwashinjije ingabo za SADC kwifatanya na FDLR rero wenda birumvikana ko ashobora kuba hari ikintu yafasha cyangwa se akaza akaganira n'u Rwanda mugani akagira nk'ikintu gihinduka mu by'ukuri nawe niko ubibona njye ntabwo ari kumbibona yego yuko Ramaphosa ari ku mwanya wa n'uza wa perezida Tshisekedi Tshilombo kandi abifitemo inyungu yego ibyo bintu kuba bifitemo inyungu rero u Rwanda nta nyungu rubifitemo usibye kuba rwajya mu bibazo kandi ibyo bibazo kandi u Rwanda rwitorije neza yego u Rwanda ni igihugu tubamo gifite umutekano turinze tugisaziramo turidagadura yewe n'amasaha yose 24 kuri 28 rufite amahoro yego hanyuma se uyu Ramaphosa nyuma y'uko atangaje ko yifuza kuza mu Rwanda no kubuza guhura n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri uyu Ramaphosa ibyo kuza mu Rwanda hari ikintu kizima yabazanye biraba byemewe yego reka tubashe rero kuba twababwira ko ibintu bikomeje kugenda biba agatereranzamba ubwo mwahoze munyifuzaho ko nabazanira umusesenguzi usanzwe akora kuri CCC Ruti ariko akaba yaje gukorera kuri Mr. Jane reka tubashe kuba twamubaza ibiganiro byinshi cyane cyangwa se ibibazo asigaye ajya dusubiriza igihe namwe mutega amatwi mwumve none nkawe bwana munyamakuru niyo urebye nk'ibibazo biri kugenda bicacana abona munezi amaze kuba Perezida Tshisekedi kuba Monesiko iri kumwihindukana bigaragaza iyihe shusho guverinoma ya Kongo iri kumwihindukana yego yego icyambere ugomba kumenya ni uko ibyo ni ibintu bisanzwe kandi byumvikana nk'uko twabaga tubivuga niki wabasha kuvuga niki wabasha kugaragaza kuri perezida Tshisekedi mu myitwarire akomeje kugenda yitwara nabi sintu nabasha kugaragaza kuri uyu mugabo niko ari umugabo ufite umutima mubi kandi umutima ukomeza kugambanira abaturage nahoze mbibabwira nti guverinoma ya Kongo ubwayo nayo ni guverinoma idashobotse ni guverinoma ikomeza kubangamira abaturage nk'uko bigenda bigaragara ku bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye rero bituma bimwe mu bice bya Kongo bikomeza kuberamo ubwicanyi kuko benshi ntabwo bumvikana n'ubutegetsi bwa Kongo buriho yego mpamvu hakomeza gufatwa imigambi mibi n'uburyo bwo kugambanira abaturage muri rusange yego ubu kugeza kuri izi saha nimba nabashije kuba nakubangamira amakuru ari kuza mashyashya n'ayahe amakuru ari kuza nuko imirwano ngiye kubura dore ko yashize amasaha arenga 24 nta mirwano yumvikana ku butaka bwa Kongo none ubu ngubu biravugwa ko ari mu 23 noneho yamaze gufata ya operasiyo naho zimbabwira yo kwata ku mujyi wa Goma ubu abasore b'intare za sarambwe noneho bafashe izi gahunda ikomeye cyane yo kwata ku mujyi wa Goma kandi biteguye kuwucakira nta handi banyuze usibye kupfa kunyura muri Sake Goma uyu muhanda mu byitwe bamaze gufatwa bamaze gufatwa n'izi ngabo rero kuba zafata ibyemezo